uburusi yango byageze mu bihe bwatangizaga intambara yabwo muri Ukraine bufata n'ubundi muri rusange umuryango wo gutabarana n'ubufatanye mu bya gisirikare wa OTAN nk'umwanzi bitegura kurwana nawe mu ntambara yeruye ngo kuba bahanganiye muri Ukraine nabwo uburusi yabo bifata nka rumwe mu rugamba gusa bahanganye mo n'iyo OTAN. Ukraine muri rusange ngo ntabwo ari umwanzi w'u Burusiya barwana nawe ahubwo abanya Ukraine ngo n'abavandimwe baba Orthodox nk'abarusiya n'abaslave bashyizwe imbere ahubwo n'umwanzi nyawe bahanganye nawe mu ntambara OTAN ngo n'ubuhemo ntabwo ari ubufasha w'umuryango wa OTAN ugeza kuri Ukraine. Ibyo rero ngo bigatuma u Burusiya butarigeze bureka gufata abaturage b'abanya Ukraine bose hamwe nk'abene wabo n'abavandimwe babo nabo bigerezwaho nkana na OTAN yabashoye mu byago nk'ibyigambiriye n'ubundi ku Burusiya. Ibyo byose biragarukwaho cyane ubu ngubu na Commander Apti Alautenov unagaruka ahubwo ku migambi ya Uburusiya nabwo ngo bufite kuri uyu muryango wa OTAN. Ati twatangiye kurwana nabo kera hose na mbere y'iyi ntambara iri kubera muri Ukraine. Yo ni urugamba rumwe gusa mu ntambara ngari turimo nabo kandi tunarambyemo, nyamara bizagera mu 2030 OTAN twarayisenye burundu cyangwa se intambara yacu nabo yarabagejeje mu kwitandukanya ubwabo buri gihugu kijya ukwacyo ako gatsiko bahuriyemo karangire. General Apti Alautenov ni umunyamabanga mukuru w'inama y'umutekano w'igihugu muri Chechenia nayo ikaba intara yigenga ibarizwa ku Burusiya. General Apti Alautenov na Ramzan Kadyrov nibo bategetse bakuru ba Chechenia nabo mu mikoranire yose na Vladimir Putin no kugeza mu ntambara muri Ukraine bari kumwe ijana ku ijana. Kubera ko igisirikare cya Chechenia kigenga kidahabwa amabwiriza na Perezida w'u Burusiya binyujijwe mu bwumvikane buhiye intara ya Chechenia ubwigenge bucagase ku Burusiya, nk'uyu Commander Apti Alautenov ni General muri Chechenia ariko aheruka guhabwa ipeti rya Major mu gisirikare cy'u Burusiya nk'uko mu 2022 ari bwo Petsan yagize Kadyrov mu ngabo z'u Burusiya. Apti Alautenov aganira na Russia One avuga ko bitakiri mu gihe cya kera ngo Burusiya ahubwo buritegura kugera ku ntsinzi ikomeye cyane muri Ukraine no mu zindi ntambara bazarwanamo n'uburengerazuba bw'isi na OTAN. Ati biradusaba gusa nanone gukora byinshi ariko nabyo tutazareka kugeraho, rero bizagera mu 2029 cyangwa na 30 OTAN twarayisenye twarayisebye burundu nta n'impamvu ahubwo igisigaranye nemwe yo gukomeza kubaho ni nakomeza kugumaho ubwo bizaba atari mu miterere ifite ubu ngubu. Ndetse ibihugu byinshi mubona uyu munsi bikirukankira guhongera muri OTAN wagira ngo ni naho agakiza kose kabarizwa abo baribeshya cyane kuko bamwe muri bo bazagaruka bagendesha amavi bakaba ari bo badupfukamira ahubwo baduhendahenda kugira ngo tubakire mu ihuriro ryacu n'ubufatanye twashinze n'ibindi bihugu byinshi ntererwa ndondora ahangaha mu mazina. Twebwe n'ubufatanye bwa kivandimwe buzira uburyaryo bwari bwo bwose ni nayo mpamvu kandi nta n'izina twirirwa tubihango tubyite wenda umuryango runaka ufite n'ibyo gambiriye, ahubwo twebwe tunashatse twavuga ko ntabyo. Inshingano z'umuvandimwe agira ku wundi ni izihe? Izinabarika. Ntabwo dushaka rero guhozwa n'intambara ngo no gutabarana gusa nk'uko babigenje, n'ubufatanye mu bikenewe byose mu bihugu twumvikana nabyo. General Apti Alautenov avuga ko mu bihe byashize Uburusiya ngo bwakomeje kwirwanaho bukumira imigambi n'ibitero bya OTAN ariko ubu ngubu ngo ntabwo ariyo gahunda yonyine bagifite, ahubwo nabo ni ukugaba ibitero no gutegura imigambi nk'iyo yose iganisha noneho mu gusenya uyu muryango wa OTAN. Ngo ntabwo Abarusiya bashobora gukomeza kwicaraho ngaho ngo bategereze gusa ko umuryango wa OTAN ari wubagabaho ibitero utegura n'imigambi ibangamira igihe cyose Uburusiya n'inshuti zabwo. Uretse uyu Burusiya w'umunyacheceniya General Apti Alautenov, Perezida Vladimir Putin ubwe nawe asubiramo kenshi ko Burusiya bushobora kuzatangiza nabwo ibitero simusiga kuri bimwe mu bihugu bibarizwa muri uwo muryango wa OTAN byiganjemo ibitero inkunga ya Ukraine ngo byihe ibitwaro byabangamira inyungu z'Uburusiya n'umutekano wabwo. Atari wowe uhe intwaro undi ngo aze kunyeca, icyo gihe waba ari nawe ugambiriye kunyeca ubwawe no kumurusha wari inzira gusuba inyuzamo cyangwa se umweshe wishyuriye kunyeca, ahubwo ni nawe ubukwiye guhigwa na mbere y'uwo wahaye intwaro mu gihe atayikoresheje ngo agere ku cyo yayiherewe cyangwa se atabashije no kukigeraho. Cyakora nanone mu kwezi gushize Putin yongeye kujya mu itangazamakuru avuga ko nta mugambi n'umwe wavuba igihugu cye cy'u Burusiya gifite wo gutangiza intambara na OTAN mu gihe intambara bahuriyemo muri Ukraine yabikomeje kurwanwa kwirwanwa ubu ngubu hatageze ibyo bayifashamo byageze ibitero bihambaye ku butaka n'ikirere by'u Burusiya byitabaza izo ntwaro babaha. Naho Perezida Volodymyr Zelensky wa Ukraine wakavuga ko asanga mu gihe ahubwo Ukraine ye yatsindwa intambara ya kabiri Uburusiya bwakurikiza hariyo kurwana na OTAN noneho byeruye.
nyamara nanone ni byageze Uburusiya mu ntambara na Utane gihe cyari cyo cyose nabyo ntabwo ari bibuze kuko n'ubu ngubu Uburusiya buri kurahira abuvuga ko buzahita bushoza intambara ko kanya ku gihugu cya Polonye n'icyemera kwakira ibitwaro kirembuze by'uyu muryango wa Utane kuko ngo bari kubiganiraho ari na gahunda itegereje gushyirwa mu bikorwa n'ibisazo kirembuze Uburusiya ngo budashaka iruhande rwabwo. Mu Burusiya, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wungirije bwana Sergey Ryabkov aravuga ko niyo bitaba intambara ako kanya Uburusiya bwahita bushoza kuri iki gihugu cya Polonye, ariko ngo ibyo bitwaro kirembuze umunsi bizaba byagejejwe aha ngaha muri iki gihugu cya Polonye, bazamenye ko ari nawo umunsi Uburusiya nabwo bushobora guhita bugaba ibitero byo kujya kubisengerayo bitagerwaho ngo bisengwa ako kanya, ubwo ngo yahitiye intambara nanone yeruye n'Uburusiya bwahita buyitangiza kuri Polonye. Kugeza ubu ibihugu bitatu gusa muri uyu muryango wa Utane, Ubufaransa, Ubwongereza na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bafite ibisasu kirembuze byabo 4,223 bakoresha nabyo binyuze muri uyu muryango wa Utane, noneho bakagenda babigemura bimwe bivanwa mu bihugu byabo byerekezwa ahandi mu bihugu bibarizwa muri uyu muryango wa Utane hakurikijwe ngo aho basanga ariho hingenze byashyirwa, kenshi nabwo bagambiriye gukumira abo bahanganye bikagerwa nka za bariyeri ntarengwa. Aho muri Polonye rero ngo baba baheruka kumvikana nabo ko ariho bakuyemurira bimwe muri ibyo ngibyo bikagirwa nk'ibitangira Uburusiya, ntabwo bitandukana no kuvuga ko byaba byerekejwe ku Burusiya bubicongeshejwe. Polonye yagaragaje kuva kera ko ari igitekerezo yakiriye neza ko nayo kuba yabishinzwemo ibyo bisasu kirembuze bya Utane ari ibintu byayiha umutekano wuzuye n'icyizere cyo kutikanga igihe cyose ku Burusiya bwayitera. Sergey Ryabkov turetse no kuvuga ko barinda bageze ibyo bisasu kirembuze byabo hirya yacu aha ngaha muri Polonye, abanyapolitike bose baba batekereza no kuri icyo kintu n'abasazi baba abanyapolonye ubwabo n'abandi hanze yayo muri Utane, ahubwo bari bakwiye kumva ko buri ntambwe yose batera muri icyo cyerekezo idashobora kwitiranwa n'umutekano kuri iki gihugu cya Polonye, kuko na buri gikorwa cyose cyitwa icyajyana n'ibitwaro bihambaye byabangamira umutekano w'Uburusiya mu bukana bwabyo buhambaye muri Polonye, ibyo byose ubwo bizaba bihindutse ibyo Uburusiya bufite inshingano zo kujya gusenyerayo tutitaye kwihame na rimwe cyangwa se itegeko mpuzamahanga ryajyanishwa n'ibyo busugire bw'ibihugu, kuko uko bakeka ko bitaye cyane ku mutekano wabo natwe ari uko, kandi ubwo bizaba binasobanuye nanone ko Polonye ubwayo nayo yemeye gushukwa n'abandi bari kumwe nabo muri Utane, bazaba bishoye mu ntambara yeruye natwe nk'uko bashotse Ukraine badashobora no kuyakira ngo bayigire umunyamuryango wabo, kuko nabyo tutabibemerera. Ibyo Polonye yakabaye bibona misomo rihagije. Biragaragazwa ku rundi ruhande ko n'igitekerezo ubwacyo cyo kwerekeza intwaro kirembuze za Utane muri Polonye ari perezida w'iki gihugu ubwe Andrzej Duda wakomeje kugisangiza abandi bahuriye muri uyu muryango wa Utane n'abahendahenda ahubwo ngo zerekezweyo, kuko we ngo abibonamo ko ubwo Burusiya bwatenya Polonye cyangwa se bukumva ko butakwishora mu ntambara nayo mu buryo bworoshye gusa nk'uko babikoze kuri Ukraine, ngo asanga hari yaba nayo yari ifite ibitwaro kirembuze Abarusiya bari kubanza kubitekerezaho kenshi ntibahite bayitera. Ariko nyamara ku ruhande rw'Uburusiya nabo batemura byebeshyaho cyane intwaro kirembuze zose mwageze iwanyu ntabwo zabarinda ahubwo zabasenya, kuko byaba bihindutse inshingano ya mbere y'Uburusiya kuzisenya ako kanya byaba ari bisaba intambara akaba ari nayo tubashozaho byeruye. Impaka nk'izo n'ubwumvikane buke hagati y'Uburusiya na kimwe mu bihugu icyari cyo cyose kibarizwa muri uyu muryango wa Utane birahagije byonyine ngo Uburusiya buhite butangiza intambara n'icyo gihugu ari kimwe, ubwo intambara na Utane nayo yabitangijwe n'Uburusiya, akaba ari nayo mpamvu bamwe mu bategetse b'Uburusiya mu nzego zitandukanye n'iza gisirikare bakomeje gutangaza ko intambara na Utane bo bazi ko bayirimo n'ubundi kuva kera bakomeje kuyirwana, bakaba basanga ngo bitazarenga umwaka w'2030 iyo Utane batayisenye burundu cyangwa se ngo kaze n'ubushobozi bwose bwo kuba yakomeza kurwanya Uburusiya, kuko ngo ari nayo umwanzi wenyine bubona bufite mwese. iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer, iPhone cyangwa iPad, ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Waduhamagara kandi kuri 0788 484 2127. iFix Technology Limited, we are Apple devices experts. Waba wifuza sale nziza yo gukorera mu bukwe, inama cyangwa ibindi birori bitandukanye, gana Inzozi Park. Ese waba wifuza ahantu wasohokera
ukishimana nabawe muri Inzozi Park Bar Restaurant tubakira no bwuzu muri Inzozi Park kandi tufite n'izindi service zitandukanye nka decoration sumezasio kandi tunategurira amafunguro abaha kuri ubukwe inama ndetse n'ibindi birori bitandukanye tunataga service ya food catering ahariho hose izo services zose tuzibaha ku biciro byiza utasanga handi Inzozi Park dukorera gahanga kuri kaburimbo hafi ya station Merez Inzozi Park duhamagare cyangwa utwohereze WhatsApp kuri 0788 336 332